Impaka zikomeje kuba urudaca hagati ya Donata na Nyiraneza kubera impano ya William. Kirere we yishimiye uburyo ababyeyi be bamushyigikira mu mushinga we w'ubworozi. N'urunana. Mbese uracyari mu bikiko mushiki wawe gusize sano? Hari icyo nshaka kubanza kubabaza. Ehehe, ubwo ari wowe wataye ikaramu sha? Oya papa, ikaramu ndayifite. None se ugarutse kutubaza iki sano? Uri buzemo n'ababyeyi ku ishuri. Ngaho genda ajya ku ishuri, mama waraza njye mfite akazi ngiye. Umva mbese. Sano. Kara. Genda nta kibazo turaza mwana wawe. Yego mama. Rufo. Ndakumva Nosia. Nanze guterana nawe amagambo umwana wacu ahari. Ndagira ngo umbwire impamvu mparire inshingano zo gukurikirana imyigire y'abana bacu. Uhore wumva Nosia ta. Nosia. Ndakumva. Ntiryari ntagufashije koko kubatoza gusoma. None se umbwije ukuri Rufo. Uko ku ishuri ry'abana habaye inama. Ninde ujyayo cyangwa ninde ufata umwanya agasura abana ku ishuri. Nyine ni wowe ariko nanjye akenshi njya ngura ibikoresho abana bakeneye. Ariko kenshi iyo batumije inama y'ababyeyi ku ishuri, mbona abagore benshi aribo bitabira inama. Kandi ubu si umuco koko. Ariko Sanosia. Ndakumva. Iyo ugiye ntuzi ukambwira ibyo waganiriye na mwarimu cyangwa ibyavugiwe muri iyo nama, cyose ntuzi ukabimbwira. Wowe se wigumye uwo mwanya ukagenda ukaganira na mwarimu w'umwana wawe, urumva bitaba byiza kurushaho koko? Cyangwa tukanabifatanya? Ubu twembi tureke ibyo twari tugiye gukora dushorerane no ku ishuri ngo ba tujyane. Anosi umva nkubwire ibyo ni ugukabya rwose. Ariko Rufo, ko ari inyungu z'imyigire y'abana bacu, wabyemeye tukigomwa umwanya muto tukayijyamo uko byaba byiza kurushaho? Erega byakongera abana bacu imbaraga zo kwiga neza, babonye ababyeyi babo bombi babakurikirana koko. Uretse n'ibyo kandi numva biteye ishema twicaranye mu nama turi bwana na madamu. Okay, ndabyemeye Anosia. Nibutse ikibazo maze iminsi nibaza ndi bubaze diregiteri. Niko bimeze. Urakoze cyane papa. Ubu nizeye ko iyi nzu y'inkoko ugiye kubaka ka gaca katazongera kuntwarira imishwi y'inkoko. Ariko rero burya nari ibyaye rwose pe. Ukunda ubworozi nkanjye rwose mwana wa. Inkoko zanjye ndazikunda cyane papa. Uzi kubona zirwa zizerera wataho ugasanga zateye amagi. Burya rero mbikubwira nari nzi ko uzabireka mu gihe gito rwose. None ndabona bikomeje. Maze niba numvise amakuru y'abantu boroye inkoko ndahagarara nkatega amatwi neza kugira ngo numve icyo nakora kugira ngo inkoko zanjye zororoke vuba kandi zifite n'ubuzima bwiza. Nanjye ndaje nzubakire rwose. Gusa rero kere wamenye ko ingano y'ibiryo bazishakiraga iri bwiyongere kuko ubu nyine ugiye kuzifungira. Turafungirana izifite imishwi, izindi tuzazireka zikomeze kwitorera. Nubwo igihe cy'ihinga biba bigoye kubera ko zo n'imyaka y'abandi. Yewe cyakora mwana umaze gukura rwose kandi umaze no kuba umworozi mwiza rwose. Kuko burya iyo umaze kumenya imbogamizi umworozi ahura nazo, uba wakoze pe. Uba wamaze kandi wamaze kuba umunyamwuga neza neza. Erega mfite inkoko nyinshi papa. None se ni mwangura inkoko kazi ebyiri zonyine? None nkaba mfite inkoko zikabakaba muri 30. Uramenye utazazivanga n'izacu zose uzitiranye n'izawe. Izanjye ndazizi papa. Ariko urabona mama mutwara inkoko bigashoboka papa. N'ubundi umushinga wawe rwose ndawushyigikiye, zizakomeza zororoke rwose ahubwo ugire n'ijana. Maze nuko nafite umwanya papa nakorana 100. Ikindi mushimira nuko mfashije gutangira korora. None ndagurisha amagi nk'ikenura. Erega buriya n'inkoko wayigurisha inkoko zimaze kuba nyinshi rwose, ushobora kuzigabanya kugira ngo nyine usigarane izo ushobora kwitaho. Ikindi kandi utagomba kwibagirwa ni uko umworozi nawe akenera ibikomoka ku matungo. Ntutekereze kugurisha amagi gusa utisigiye nayo kurya. Ntako kaboka kandi nawe ubu gakeneye iriva. Umva papa, sinabaga inkoko yanjye. Icyakora ningurisha nzagura izindi nyama cyangwa indagara. Nabyo nta kibazo da. Ngaho rero genda witegure ujye ku ishuri kandi nabyo ugomba kubishyiramo imbaraga rwose kugira ngo utsinde amasomo yawe neza. Uranyumva? Cyane rwose papa, ndabizi ko ngomba kwiga nshyizeho umwete. Nkazaba umukobwa w'impuguke muri Nyarurembo cyangwa umuyobozi ukomeye. Yes my daughter. Nanjye nzajya nyura ku bantu rwose ntewe ishema no kwitwa se wa gavana kazi neza Claire. Mana we, uzi ko nkanze nyane? Kose ubundi ubwo kuki utashyize mu rufunguzo wari uzi ukuri kwambara?
Niko dona, ngize ukuri impamvu twumvikanye ibintu ntubikore. Mama horo nyane. Nguha amahoro ki? Ko twumvikanye kufata iyo sutiyo niyo karisa ukabisubiza umusore yabiguhaye byagenze bite? Warabimuhaye arabyanga, niba arabyanze se kuki utabimujugunye? Ngo kuki nabimujugunye nyirane? Nyine. Ese ibwo cyane cyo kinyabupfura wigisha muri munawe di? Gufata impano umuntu yampanye umutima mwiza nkagenda nkayimujugunyira koko? Ariko se aguha impano wewe wamubwiye kudashobora kwigurira. Please stop. Wiki sinigeze nkora ibyo twumvikanye kuko impano yanjye narayishimiye ndayikunze ni nayo mpamvu nyambaye none se kukeje wambeshye ukambira kugiye kwisubiza William nagira ngo nkwikize kuko nabonaga umereye nabi mbona ushaka kugira papa Samuel ibyo utagomba kumubwira ngo wiki none se nkubeshye wabona umukobwa w'inkumi ajya kurega muri umuntu we kandi nawe w'inkumi urumva ibyo ngibyo atari ubujajwe koko uravuze ngo ngire ndinjajwe dona si uko mvuze wimpimbiranye ne cyakora ndumuye gusa dona kusanzwe unyumvira niki cyaguhinduye mwana wa mama ugomba kumenya ko ndi mukuru nyirane rwose ibintu byo kwivanga mu buzima bwanjye gutyo umbwira ngo kora iki kora kiriya nyura hariya rwose narabirambiwe aha cyakora ndabona utari donata nsanzwe nzi ngiye nakubwiye ko imana nayishimiye niyo yambere mama mu buzima bwanjye ni imana gusa nta kindi kiyishye inyuma uwo yimaye nawe ntiyigeze avuga ko azayinjiza akayimaye ajya bikubwira se ariko se ayo magambo yose umbwiye ko ntesha umutwe nayiki aha umbare rwose sinarinzi ko ngutesha umutwe Nanjye mbabare ni nkubwiza ukuri kwinshi kw'ibyo natekereje. Kuko watumye ntekereza ko mfitishye ariko kuko nahawe impano wowe ntuyihabwe. Ngo? None se koko uyu munsi ntujya kurya Jove? Nta mwanya mbifitiye shakire. Ahubwo ndeka ngende ntaza kugaruka abandi bavuye kurya ngahano. Wambwiye se aho ugiye nkaguherekeza. Ngiye kuri banki nshe no ku maduka ngura inkweto. Ni wanyu bagutumye muri banki se? Bayangiye kubitsa amafaranga yanjye kere nari nagurishije inkoko zanjye none ngiye kuyabitsa wowe usigaye ugira konti muri banki Jove iyo ngurishije inkoko cyangwa amagi amafaranga nyabitsa muri banki wowe ndashaka kwigura n'inkweto izi zimaze kudodeshwa inshuro nyinshi si nk'izi zanjye se sha reka nta mpamvu yo kwambara inkweto zidodadoze kandi noroye inkoko zishobora kunguka tugendewe tuganire tugenda rwose umbwire ukuntu wabigenjeje ngo ugire konti muri banki Iregakirere tumaze kuba inkumi. Nta mpamvu yo gukomeza kugendera ku babyeyi bacu tubabitsa amafaranga. Maze kubera ubworozi bwacu twiboneye ibikoresho tutabagoye. Ubuse ugiye kwigurira inkweto. Cyane rwose. Njyewe rero nyine nari nyifite ka kabokisi ko mu giti. Niko mbikamo amafaranga yanjye. Aho rwose nta mutekano afite kere. Banki niyo ikubikira amafaranga ku buryo bwizewe. Ndabizi ko nta mutekano afite rwose. Uko nashe no gusura saving box yanjye kugira ndebe ko agihari. Urumva ko mba mpangayitse narangikemuye rero ngifatiranga muntu mama yise amperekeza gufunguza konti mbika amafaranga yanjye uzi ko njya ari ubwa mbere mba ninjiye muri banki tuma mfite amatsiko kumenya imikorere yayo basaba iki ngo nanjye nifungurize konti ya Jove mwihangane inama irarangiye rwose mwihangane ndabizi ntibiba byoroshye mama ufite imirimo myinshi ariko ndashaka kubashimira ko nabahamagaye mukitaba iyi nama ihuza ababyeyi n'abarezi twe nk'ubuyobozi bw'ikigo cy'amashuri n'abarimu tuyifata nk'ingenzi kuko nibwo buryo duhura n'ababyeyi b'abana twigisha tukaganira nabo twungurana ibitekerezo ku myigire y'abana bacu twese tukabamenyesha ibyo basabwa kugira ngo abana batsinde neza ku kigero cyagenwe Natwe tubamenyesha uko tubigenza kugira ngo wa mwana duhuri hazamuke neza afite ubumenyi buzamufasha kuvamo umuturage twifuza twese. Mfatanyije n'ushinzwe amasomo rero tumaze kubabwira gahunda yo kuzamura ubushobozi bw'umunyeshuri nuko tubigenza ndetse ko duteganya kongeramo imbaraga. Kugira ngo ntihagire umwana usigara inyuma. Bose bazarangiza umwaka wa mbere, wa kabiri n'uwa gatatu batsinda neza ku kigero cyagenwe. Twabyumvise rwose muyobozi ko nubwo amasomo yose mwayashyira mu imbaraga yego ariko amasomo y'imibare icyongereza n'ikinyarwanda ndetse nandi babazwa mu bizamini bya leta murimo kuyakarisha cyane rwose twabyumvise urakoze cyane rwose mubyeyi wabyumvise neza niko bimeze kuko hari ubwo umwarimu yigishaga akagendana n'abana bashoboye kumukurikira akibagirwa wa wundi wasigaye inyuma ariko burya nta mwana ukwiye gusigara inyuma Ni byiza cyane rwose muyobozi. Ni byo gushimirwa. Yego. Yewe ngaho gerageze murebe ko nabo bana b'ibicucu bagira ubwonko bwabo bwa kwagoka
Kwa humva se nubundi baba basigaye inyuma nyine mucye mubire. Iko rero uze nabi wa mugabo. Nta mwana ukwiye kwitwa igicucu. Kuko niba wabyumvise neza bw'umuyobozi yabisobanuraga. Hari umwana ushobora kudakurikira mu ishuri bityo agasigara inyuma atari we biturutse. Wabyumvise neza niko bimeze. Kandi nk'uko bivuze nta mwana w'igicucu baho. Aganiriye nayo. None se mwababyeyi nk'uko umuyobozi abivuze. Hano ku ishuri bigisha umwana agatanu umukoro wo mu rugo w'umubyeyi nturebe ntacyo umufasha mu masomo ye. Yewe hari na bamwe muri twe bohereza abana kwiga nta bikoresho tubahaye. Twaraye dutongana ntibasinzire. Uwo mwana wamwita igicucu ngo nuko atatsinze ku rugero rwe kuko ntumumurenganyije. Urakoze cyane Rufonsi. Ni ukuri wabyumvise neza rwose. Kandi ni nayo mpamvu habayeho inama y'ababyeyi kugira ngo umubyeyi amenye ibyo asabwa gufasha umwana. Murakoze cyane muyobozi kandi ibyo mutubwiriye hano rwose nge niteguye kubishyira mu bikorwa kugira ngo mfashe abana banjye. Nkaba ntekereza ko n'ababyeyi bose bari hano rwose ari uko bimeze. Si ibyo mu babyeyi? Mu by'ukuri wantunguye Dona, sinari nzi ko wambwira amagambo ameze kuriya. Ariko sinari ngambire kukubwira nabi nyirane. Sinakugirira ishyari muvandi. Kandi mu by'ukuri suko nta musore cyangwa umugabo wanzaniye impano. Buriya kwiga muri kaminuza uri umukobwa ukaharangiza uhava warabonye byinshi Dona. Niba nakubabaje mbabarire nyane. Upfa kugeraho ikiri imyuzo. Abo basore bakuruta n'abandi bagabo bakikubona bakaza biruka. Ariko gutsinda ibyo bakugerageresha bisaba ubushishozi kuko abenshi nta kindi baba bashaka ni ukujyana nabo mu buriri yamara kuguharara uko bakaguta nk'umwenda ushaje. Yesu we. Ibyo nkubwira rero mbifitiye ibihamya byinshi. Hari benshi twatangiranye batarangije kubera ibibazo bahuye nabyo bitewe n'izo mpano z'amafuti. Abandi bagiye baterwa inda biga bigoranye babifatanya no kurera abana bonyine kubera izo mpano z'amafuti. Iyo ntabasha kuzanga rero nange ubu wenda mba naragarutse ino ntarangije kwiga cyangwa nkazana umwana. Biragoye cyane guhakanira umuntu wamaze kwakirira impano Dona. Nkuko maze kubikubwira, akenshi umusore cyangwa umugabo akuzanira impano agukeneye indi impano. Kandi iyo agukeneye ibihenze kuko iba ari ubuzima bwawe. Uranyumva Dona? Ndakumva. Erega umuntu waguhaye impano mu by'ukuri aba akugiriye neza. Umubaye inshuti. Ku buryo yakubwiye ati urumva bigomba kugenda gutya. Ntawe kumuhakanira bikakugora. Rimwe na rimwe ukumva umutima uguciriye urubanza kubabaje inshuti yawe. Nge rero ibyo sinabitekerezaga. Abantu ni abanyamayeri menshi Donata mwana wa mama. Iyo mumaze kubaka ubushuti hagati yanyu birangira kubwira ngo uzaze kunsura. Iyo ugiye rero abakubonye ushobora no kubyanga ariko akagufata ku ngufu. Hari abakobwa rwose nzi byabayeho kandi uwo mutego si abakobwa bawugwamo gusa n'abahungu bajya bawugwamo. Urugero rutari kure nawe urabizi byabaye kuri Cedric. Ntubizi se? Ndabizi nshanyirane. Ubu nyine yaratoronge nano. Kandi rwose byatewe na Jack wamushukisha gutunda. Nuko rero mwana wa mama Riedo ndagukunda pe. Nta shyari ngufitiye. Ibyo nkwifuriza ni ibyiza si bibi. Nyuma y'amagambo nkubwiye ni wowe wifatira icyemezo niba uhamana iyo mpano cyangwa se niba uyisubiza nyirayo. Dona tubanza none wasobanukiwe ariko se aya mahitamo aramworohera. Wowe sizi inama za nyirane zuzungukiyemo iki naho mu kiganiro.